Akahise ubu ndavuga ka. Se ko umwana w'i Musanze ugiye muri Canada, urumva ari ikintu kiri aho ku buryo Nkaho ntacyo bivuze. Yabigize ibisanzwe. Usanzwe ujyayo, aho ni Muhango ugiye. Reka mbanze nanagende, mu mbabarire mwa bantu, ngenda uri kugira iki cyizere ndagifite cyo guhita mbyuka. Ugiye wizera ko Bamuretse. Ese wagiye Reka wizera? Basi bunake. Ibaze ahubwo hari umuntu wambwiye, ibaze usanze ibintu urimo ari inzozi nka gutya, bagahita bakubyutsa i Musanze hahandi twari dutuye, nkahita mubwira ati: "Dorcas, byuka sha, byuka ujye ku ishuri, wowe uracyaryamye." Yesu, do wakora iki? Nakwiheba. Ugasanga ko wabaye umuhanzi, wararirimbye, ugiye kujya muri nkakubyukiriza neza ugeze hariya ku kibuga cy'indege. Nubwo ntabwabaye. Mu buzima. Ah, ya bwarabaye yewe, ubukwe butarabaye, bagahita bakubwira ati: "Dorcas, byuka, wowe uracyageneye amasaha." Nkaba ntarasoje ishuri. Ukaba ukiga kuri na Nana. Ukaba ukiga mana we, izi nzozi cyaze kavuga. Nyabacira Ubundi birarura. buzima waba ugiye kubamo bukaba bubishye. Nubwo ni turi abantu batwanditse dukwe, ariko ukore duke nka dutatu tuzaduke. Ah, tuzanadusubiramo indirimbo ze. Ntibazajya bikanga. N'abanyarwanda tujyane. Vestine araduhorana. Yego. Turadufite ariko. Aradufite, araduhorana. Ese ibintu Araduhorana. Okay. Mbonye ingabo zije gutabara. Mbonye ingabo zije gutabara. Haleluya, mbonye ingabo zije gutabara. Mbonye ingabo zije nta mudu. gutabara. Komeza, komeza, komeza. Mbonye ingabo zije gutabara. Mbonye ingabo zije Bene gutabara. data, mbonye ingabo zije gutabara. Mbonye ingabo zije gutabara. Ndazibonye, mbonye ingabo zije gutabara. Mbonye ingabo zije gutabara. Imbaraga ko zishize, manda shonga. Kawera mana muyobozi, ngwino. Ukawera mana muyobozi. Oh, ukawera mana muyobozi, ngwino we. Ukawera mana muyobozi, ngwino. Tuzi ko uzibuze. Oya, hari iyo ndi kwibagirwa sha, kandi twakuye. Biremera muri Yesu, biremera, biremera muri Yesu, biremera, biremera. Biremera muri Yesu, biremera, biremera muri Yesu, biremera. Biremeye muri Yesu, biremeye. Canada, haleluya. Muri Ayiga, haleluya. Haleluya, umva. Mujye muri mood. Se madede niyihe? Umva hari. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe. Niho natabariwe. Amarira nazanye ntabwo ariyo natanye. Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Amarira nazanye ntabwo ariyo natanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe. Ku birenge byawe. Niho natabariwe. Niho natabariwe. Amarira nazanye ntabwo ariyo natanye. Imana irasetsa. Irasetsa. Imana irasetsa. Irasetsa. Data arasetsa. Arasetsa. Imana irasetsa. Irasetsa. Yaragusekeje. Irasetsa. Imana irasetsa. Irasetsa. Yaragusekeje. Irasetsa. Data arasetsa. Arasetsa. Data arasetsa. Arasetsa. Hey! Udasetsa agatwenge. Izadukora amadedi tunyuze mu marembo y'abarupinzi. Izadukora amadede tunyuze mu marembo y'abarupi. Izadukora amadedi tunyuze mu marembo y'abarupinzi. Mana imbaraga. Imbaraga. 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 Mana imbaraga. Imbaraga z'umwuka we, imbaraga. Hari akaririmbo, zana mikoro hano, hari akaririmbo Akayo. Twaririmbye turi kuva mu modoka, no turi kuva muri shoot no c'est pas, uretse gato nibuke gusa nawe ikibazo Tubaririmbira tuvana. indirimbo y'iyi si, mwese mwirata, mwirate tuzana tuyiririmbe. Uretse gato, hari indi mwaririmbaga ngo baje kwakira abashyitsi, twabakumburaga mu mwuka. Iyo ndirimbo, mbabariye. Bene data. Nshuti z'Imana. Okay, bene data. Bene data, nshuti z'Imana bakundwa, turabasuje, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Twabakumburiraga mu mwuka, Imana ishimwe, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Bene data, nshuti z'Imana bakundwa, turabasuje, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turi kubakumburira mu mwuka, Imana ishimwe, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Imana Ishimwe, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Imana ishimwe, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Amen. Sawa. Reka tubanze turebe muntu uri kumva iyi ndirimbo tugiye kuririmba. Wumve ko isi itari gutanga Wumve ko icyizere. isi nta cyizere irimo gutanga. Ayo mafaranga ufite ni umushitsi, ejo bundi azajya azanzaho abe menshi kuri ngewe. Yega cyangwa ajye ku wundi muntu ugiye kumva indirimbo. Yo gukura abantu imitima. Wese uko Jyana ni ubusabane ukubumvisha ko tukiri ahantu ahantu honyine hari amahoro, jyana ubusabane n'Imana, niho honyine hari cyane, ni muri Kristo nonyine hari amahoro. Iyi ndirimbo yumve neza, tunakarimbe dutuje. Tangira. Isi nta cyizere iri gutanga, abantu bose bararira, barahogoye, abatunzi bati Tubanze tuyifate, ndoka banza uyimedite Reka neza. tuyeruka kera. Ok, twagiye. Damn. Isi nta cyizere iri gutanga, abantu bose bararira, barahogoye, abatunzi bati none ko bituyobeye, abakene bo amarira ntava ku maso, mbega ingorane we zishize abantu mu bwigunge, none si ubu dukora iki? Igisigaye ni kimwe, tugume mu Mwami, umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Umwami azaza intambara zose azikureho, twibere mu mahoro iteka. Umuntu aba afite byose mu buzima, akaba nta kintu abura mu byo akeneye, ariko akabura urubyaro, yemwe we ye, bikamuhangayikisha, bikamuhangayikisha, bikamuhangayikisha umutima. Undi nawe ati narabyaye, yewe we, mfite abahungu n'abakobwa, yemwe weye, ariko bakicwa n'inzara, ibibazo bikabagora, bikababera imbogamizi, yemwe we, bikamuhangayikisha, bikamuhangayikisha. Bikamuhangayikisha umutima. Undi nawe afite ibyo kurya bihagije, agasimburanya mu gitondo na nimugoroba, ariko yajya kwa muganga ati: "Ibyo byose ubireke, usigara ufata amafunguro atagira umunyu." Ariko yajya kwa muganga ati: "Ibyo byose ubireke, usigara ufata amafunguro atagira umunyu." Bikamuhangayikisha, bikamuhangayikisha, bikamuhangayikisha umutima. Mwumve mwa bantu mwe.